Bitatu bya shampiyona, yatwayemo Super Coupe ebyiri, atwaramo ibikombe bibiri by'ibihugu. Akaba rero rwose binyuze ku mbuga nkoranyambaga z'iyi kipe, mu Cyarabu, babanje kwandika mu Cyarabu ariko bageze aho banabishyira no mu rurimi rw'Igifaransa. Baravuga bati: "Le joueur étranger le plus titré de notre histoire." Bavuga ati umukinnyi ufite ibikombe byinshi mu mateka y'ikipe yacu. Ah, le plus titré. Le joueur étranger, umukinnyi w'umunyamahanga, le plus titré de notre histoire, mu mateka yacu. Bamuvuze neza pe. Terry, no, bamwise Terry. Niko bamwita. Terry. Bamwitirira John Terry. Terry. JT. Terry, tu as été un et tu Bashobora restes kwandika Thierry. Oya, ni Terry, si Terry. Manepo ngo habe habe. Si Terry. Bamwita Terry. Urumva barakomeza bavuga bati: "Tu as été et tu resteras toujours l'un des membres de notre grande famille." Aravuga bati rero, ati rwose, ati wahoze, ati wabaye, ati kandi uzahora mu banyamuryango bacu, muri uyu muryango wacu mugari wa Al Ahly Tripoli. Bonne chance. Umva rero kuri Instagram ukuntu Arazibukira cyane rero. Umva kuri IG. Ako bamukundaga pe. Bavuze bati: "He left us, but he left a living memories that will never be erased." Ati aragiye, aradusize, atariko adusigiye mu by'ukuri n'ibintu byinshi tutazibagirwa, byagiye biranga nyine igihe cye muri iyi kipe yacu. Terry Manzi, you were and will always be a part of our family. Yes, ni nk'ibi ngibi avugaga ati rero Thierry Manzi, ati rwose wabaye umuntu w'ingenzi cyane, ati kandi uzanaguma mu mateka y'ikipe yacu no mu muryango Urumva bo mugari. ntibajya bavuga ngo Thierry Manzi, ahubwo hari Thierry bashyira Terry. Terry. Bivugira Terry Manzi. Rata. Kuriya ni akatazirano bamuhaye. Akatazirano. Impamvu nari mvuze ni have have, babonye igihe cyo gusarura kigeze, none barimo baramubwira ngo niyicire. Ubwo Thierry nawe agiye kuri rwa rutonde. Ariko Thierry nawe ni umudira buriya, agomba bari guhita abona abataramu ikipe. ni bazima. Ah, umuhungu Icya mbere, w'igikoma. Ntabwo icya yakwicara mbere, gutya. bamuhaye amafaranga menshi kuko Thierry Manzi Yari yarongereye. yari yarongereye umwaka ushize imyaka 2. Yego. Amaze gukinamo umwe, yari agifite umwaka umwe w'amasezerano. Yababwiye ati murundi faranga ryanjye ryose Ibigega murime ibigega nigendere. Barabyujuje. Ukurikira amafaranga yahembwaga Ruvuyanga, kuyarundarunda yose bakayamuhera rimwe, amafaranga yayabonye. Koko byavugwaga yuko ngo ashobora kuba afata hagati ya 32 na 35 by'idolari ku kwezi. Fata rero byibura baguha imerekezo z'amezi 6, urumva ko ari amafaranga menshi. Urumva Thierry Manzi ari muri deals zikomeye cyane, n'ubundi ntabwo aza kuva mu Barabu. Gafite muri deals muri za Ntabwo yabura Tunisie, ikipe hariya. Urumva za Maroc. Akora. Kuko muri Maroc yakinnyeyo. Yakinnye muri Maroc muri AS FAR, akina no muri Georgia, ariko muri Maroc ngo afite ama deal kureba uburyo yakerekezayo. Ubwo Mansura mwambukana tugire ibintu Reka tubivuga. tumwambukane mu isaha ya kabiri. Dufite Rayon Sport, dufite APR, hari match ya gishuti yabaye hagati ya Mukura n'ikipe y'Amagaju. Naho mu isaha ya kabiri, nyuma y'amakuru agezeho kuri iyi saha, iyi saha ine, ndabona Jean Baptiste Nisingizwe yamaze kugera aha ngaha muri studio.